What's up, my people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda, and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Punisher. No, it's a Kivumbi King. What do you mean, Mr. Maduro is dealing with this channel? Zirimo, Ziratweek. Ariko, when you need checking, what's up, man? It's a mama hit quick to keep it in shooting. Ushaka kubin chuti yanji. Wapi na gubja shoka jana kuija. Ariko sinakubwiye ko bitashoboka guhura nanjye. Ariko ubundi uranshaka hiki. Ariko nanone guhura n'icyamamare suzi icyo bisaba. Nihagira icyo ushaka mbwire nzibebera nzashakisha sente. None wumvishije kuvuze ijambo ry'abagabo. Urabizi ko amafaranga ari musema kwe. Nose Kivumbi King, inshuti zawe ziri kumpamagara byatari gushaka guhura nanjye. Kandi hari ikindi kintu cyakubaye, ubundi icyo kintu ni iki? Umutima wibaranguye basi nuzanyire ngagize. Mu izina rya Yesu, ibyo bintu byakubayeho, ariko ngaho reka mbyemere duhure. None se nuhura nanjye uzakora iki? Zapfuka mansenge wenda uhindukire undebe. Ok, niba bimeze gutyo noneho ndabyemeye ijana ku ijana. Ahubwo duhurire kuri YouTube channel yawe yitwa Kivumbi King, noneho tuganire abantu bose babibona. Hola, my people, mwakoze kureba ino video challenge ndi bot search ni bita Wait ya Kivumbi King yamaze kuyisohora hanze. Ni fisho raiza, ni ndirimbo nziza cyane imera twika irimo imeze neza, ifite amashusho meza, afite na audio nziza cyane. Nanjye nayikunze, mugende kuri platform ziwe mutwikire ni Kivumbi King, murebe ino ndirimbo, muhita mugaruka kuri Kabera series. Ikintu cya mbere, like, comment, share, bya byose birakenewe. Kandi guys, ikindi kintu tibagirwa, remember to subscribe, kandi sub muturemere buri kantu kose kagezweho. Challenge za mbere iri ku sambere iri kuri Kabera series. Tugena akagaruka, turi kumwe. Ciao ciao. Action. Ariko sinakubwiye ko bitashoboka guhura nanjye. Ariko ubundi uranshaka hiki? Ariko nanone guhura n'icyamamare suzi icyo bisaba. None se Kivumbi King, muri iyi minsi urimo uraduhereza indirimbo nziza cyane zirimo ziratwika, ariko ubu ni ikihe kintu wasaba Imana?